turabasuhuje ndetse tubaye ikaze kuri cano yacu mwarimu Kirima aho uyu munsi twakire mwarimu Kirima ashaka kugira ngo tuganire ku bintu bitandukanye birambire kabanze mu ikaze mwarimu muraho neza munyamakuru twakwakire nubwo ari kuri cano yawe ariko nabyo abikenewe cyane mu mpayikaze iwanje ariko ntacyo bitwaye ni kuri mwarimu Kirima 250 iyi cano abantu benshi banze kuyimenyera kuko tugeza bagezaho amakuru afitanye isano n'umuhanda n'umuhanda amategeko yawo n'ibindi bintu byose bifitanye isano n'umuhanda byose dukomozaho nibyo tuba tuje hano ngaho kuba twababwira update y'amakuru agezweho yaba y'ibizamini se ibya automatique byatangiye ryari ngira ngo abakurikiye ino cano n'umwumvise ko amakuru twatangiye ku gihe kandi ukeneye amakuru yandi yagezweho ajyanye n'umuhanda uzajya ubu wa mbere kuba uyamenya binyuze kuri iyi cano icyo nagusaba nuko wenda wakwiyandikisha gusa kuko subscribe tukaba tubana mu biganiro bitandukanye tuzadushyiraho bigiye bitandukanye nshaka kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko zitarenze nk'eshatu cyangwa se eshanu wowe cyane cyane wenda tuba tuvuga ku bijyanye n'ibinyabiziga cyangwa se ku bijyanye n'imodoka muri rusange nk'ibyo gukora cyangwa se mu bintu ushobora kuba ufitemo uburambe bwinshi cyane cyangwa se ufitemo igihe kinini ubikora cyane cyane ko wagiye unabitangaza cyane yuko bamwe mu basitari cyangwa se bamwe mu bantu bakora imyidagaduro benshi bakoranye ndetse benshi babashije gutsinda ikintu cya mbere nashaka kubaza ibanga ni iri gukoresha mbere aho ngaho gatoya uvuze ngo ibyamamare cyangwa abasitari babashije gutsinda abantu benshi bajya bagira impungenge bavuga ngo nishe abasitari gusa ariko ni abantu bose si abasitari gusa ubwo wenda ni uko ari bo bazwi ariko nimba nk'umuntu nka Bahati akoze Bahati agaca akoreye nka perimi akayibona bakabona avuze ko aho wayiboye ikwiwanjye ni uko ari buzwe ariko nisha batandukanye ingeri zose ntabwo ndubana ngo ni umusitari ngo isi umusitari oya umuntu wese ukeneye kuba yabona perimi mu gihe gitoya yanyuraho impamvu ngo yanyuraho mfite umwihariko kuko nakwigisha ibintu wakize mu mezi abiri nkabigwa mu byumweru bibiri kandi utahagiye utatutubikanye udatutswe ibyo abanyuzeho barabizi nka provisoire nkugisha hagati y'iminsi n'iminsi irindwi ukanyishyura watsinze byaramenyekanye n'imodoka niyo turadiringa tukavuga ngo ugiye kuba amafaranga ayo umpaye niyo nyine urabo umpaye uziga kugeza ubonye perimi cyangwa se ibyo ntubishaka urashaka kwiga kwishyura ariko wabonye perimi ubyize ko wayitsindiye nabyo uraza tukabikora dukora amasezerano abyemeza ubundi tukiga warumbajije ngo iki nayo nkubajije ngo ibanga ukoresha ni irihe warumbajije ibanga narindi banga ibanga rya mbere ni iryo nifitemo kuko kwigisha usibye no kuba mbikora nk'akazi ni umuhamagaro kuko mbere yo kwigisha gutwara imodoka narabanje ndiga niga kwigisha mbyiga ku rwego rwa kaminuza sinajya kwigisha gufata inkwa mujye kwigisha ku rwanda na prime niko ntabivuga mpitamo kwihangira umurimo wo kwigisha abantu gutwara ibinyabiziga nabyo urumva ni education yego ariko no nkayikora nzi methodology uburyo nakugisha umunyeshuri ubwo rero mu myaka ine ishize turi muri covid nibwo nicaye ndatekereza ndareba ni gute umushobora kuyakugisha umuntu mu minsi mikeya agatsinda ndabikora mbikorera inyigo nkuru ubushakashatsi nza kusanga impamvu abantu batsindwa navuze misobanuro ibiganiro byacu abajya bankurikira abajya babona ko nsobanura impamvu abantu bashobora kuba batsindwa noneho mfata umwanzuro wo kuba nakugisha provisoire hagati y'iminsi ine n'iminsi irindwi imodoka nayo ku muntu wize bwa mbere gushyiramo kontaki utazi mu mateka ye ikintu bita kwicara mu modoka ari kuri vola nawe nsanga hagati y'iminsi 15 na 30 birakunda kandi akaba yabonye perimi maze gushaka ubwo buryo ubwo twari turi muri covid irangiye nabishyize mu bikorwa ngerageza umuntu udafata ufite umutwe gufata bigoranye mukora wigerageza mbona birakunze ngerageza umuntu ukuze cyane abagiye babona amavidewo yanjye bagiye bamubona mu biganiro byahise ndamugerageza kwiga imodoka ndeba ko byashoboka mbona birashobotse abo bantu babiri nibo bampaye umwanzuro wo kuvuga ngo reka ngendigisha abantu bayishyire batsinze nutsindwa dufatanye igihombo twese nawe urabahombye umwanya nari ndaba nahombye kuko nta kintu naba nkwishyuza nta kintu wagezeho nutsinda tujyane mu byishimo twese twishime unyishyure nawe utware iyo perimi watsindiye n'iryo banga rero ibanga ni uko nakoze ubushakashatsi kandi nkaba nzi no kwigisha nzi
uburyo nshobora gutereta umunyeshuri ngendeye ku miterere ye akaba yatsinda kandi mu gihe gitoya. Uraza kunyemerera kugira ngo tuganire ku biba biri kuri ino mihanda yacu cyane cyane ko tuba tuganira ibijyanye n'ibinyabiziga. Aho mu minsi yashize twagiye twumva inkuru z'abantu batandukanye, twavuga barimo nka Miss Muheto bagiye batabwa muri yombi bazira yuko batwaye imodoka banywe ibisindisha ndetse bagatwara n'imodoka na ruhushya bafite rwo kwitwara imodoka. Wiriya nkuru ukiyumva mu matwi yawe wabyifashe gute? Byarambabaje cyane. Byarambabaje ukomeje kuri nabyumvise kuri Miss Muheto kuba yarafunzwe kandi nigisha abantu genzi be nigisha abantu bakayishyira batsinze nkibaza ntago yabuze amafaranga ko yanyishyura yatsinze. Njyewe bavuga ko bamushyikirije ubushinjacyaha nifuje ko bamurekura, nicyo kivuze cyanjye nagize. Noneho akaza nkaba namwigisha ariko n'ubundi niho bicya bishyira igihe cyose azagarukira niteguye kuba namwigisha kandi akabona ibyangombwa. Birambabaza rero kuba wafata umwanzuro ukajya mu muhanda nta ruhushya rw'ibinyabiziga ufite, uzi ko nibagufata arajyaho igifungo, harajyaho n'amande. Reba, kugira ngo ufunge iminsi igera kuri itanu utange n'amande, nyamara ubwo iyo minsi n'ayo mande nibyo wakakoresheje uzi wanjye ukasha kuba wabona perimi. Ngiye nagira inama si n'abastari gusa, umuntu wese wumva uteganya kuzatwara imodoka ubifite muri gahunda naze tubikore vuba bive mu nzira abone ibyangombwa areke kugenda atwara ikingakinga, dore ko n'ibihano biba biremereye. Ndone yo gutwara wasinda nta cyangombwa, amafaranga ni menshi n'igifungo ni cyinshi, bikajya no mu rukiko. Ni ibintu nge nifuriza kuba umuntu yabijyamo kandi hari uburyo, hari inzira iboneye yo kuba wabona ibyo byangombwa. Hari abenshi banga kuza cyangwa se n'abenshi banga kuza kukureba bavuga yuko ushobora kuba wenda ukorera wenda ahantu badashobora kwisanzura, cyangwa se hari n'abasanzwe batwara ibinyabiziga bavuga bati ubusu niba tubona turi kwiga kandi abantu bari bazi neza ko dufite urwo ruhushya rwo gutwara imodoka, ati ntibazaduseka, bakumva ko hari uburyo bwa special bo bakwigamo. Ubwo buryo bwo urabuteganya cyangwa hari bugufite? Kuri provisoire natangiye kubiteganya. Aho umuntu udashoboye kuba yaza ku ishuri ngo yigane n'abandi, ariko mfite mu ishuri ryanjye mfite parti y'abantu biga mu buryo bwa rusange, nkajya n'abiga special niyo ushobora kwishyura yatsinze. Abo ntabwo ari benshi bagira amasaha yabo ku modoka, ariho ubugeze ubungu biragoye kuko ibizamini bibira ku bibuga rusange, ntabwo polisi yakora ikizamini rumwe ngo ni ukuri umusitari. Ariko ujya ngo baguseke wafunzwe, baguseke baguciye amande bagufunze, niza ko ntari umuntu baguseke urimo ashaka icyangombwa kuko ni ubumenyi rusange. Nko mu ishuri dushaka diplome twarigaga, ntabwo ugiye neza ko ari igisabo kirimo. Ni umuntu ubyumva gutyo acyafite imyumvire iciriritse. Umusitari mwiza ni umusitari ugendana na leta akomeza kujyana na gahunda za leta. Nimba wowe kugira ngo tugere dufite perimi, kuki utayishaka kugira ufite perimi ureke kugenda ugora? Abanyamakuru bo bamaze kuba benshi abonzi bagiye bazi kuri wawe. Abanyamakuru duhereye ku ba YouTube, duhereye kuri wowe, aba YouTube bagenzi bawe utarabona perimi wanjye bo kugeza ubungubu hafi ya bose, niko navuga ko imyaka ibiri ishize ntangiye kwigisha abastari kuko nimba nagiye kumenyekana cyane ku kwigisha abastari. Umunyamakuru utarabona perimi nuko atakugezeho, nuko atangezeho, ariko ni nabakeye. Wumva ko ugiye gutangira izihe ngamba muri uyu mwaka tugiye gutangiramo? Aho narindi nta kintu kinini ubihindureho. Icyo ndakaza ni umubare w'abantu nakira. Nk'ubu nakira abantu bakeya cyane, yego, kuko nasanze kugira ngo nakira abantu 20 muri umwanya wo kubigisha hatsinde 4, bitewe no kuri umwanya nzigisha abantu 4 bonyine batsinde bose nongere. Ariko abonye ko naguye, abonye ko ibikoresho nagejeje gushyiramo ibindi, wenda ubutanje kujya nigisha abantu nk'8 ku kwezi birashoboka kandi nzabigeraho. Ubu ngubu ndi kwigisha abantu 4 ku modoka, ariko nimvuga 4 mu kwezi. Nkamenya ko kurangiye babonye perimi ntabwo ukwezi kugeramo, niko niha ariko usanga mu byumweru 2 nk'abantu baza bazi gutwara imodoka bo. Ikimwe kimwe kiba gihagije, iminsi 5 ibihagije, ariko nkine kugira ngo nirinde umubare munini babe bangora, kuko ikintu cyambaza cyane kwigisha umuntu yaje anyizeye ntabone perimi. Nibyo bintu byambabaza bikancengera. Iyo bintu nirinda nakora nkisha abantu 2 cyangwa se umwe, ariko nkiba nize ko ari butsinde nta kibazo. Ubutaha rero ndongera umubare w'abantu nigishaga
kumodoka kandi bizagenda neza. Uyu munsi hari inkubiri ivuga yuko ibinyabiziga wenda bya automatique bigiye kujya imbere cyangwa se bigiye kujya bikoreshwa cyane, ndetse n'ubu na polisi y'u Rwanda yatangaje yuko ibinyabiziga bigiye kujya bikora cyane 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 ko mbere bakoreshaga manuel ariko uyu munsi n'ibizamini bya automatique byaje. Icyo ukangurira abantu bumva yuko bashobora kuba batsindwa ibizamini bya manuel mu buryo busanzwe cyangwa se mu buryo bwari busanzwe, ni iki se wakangura umuntu ugiye gukora automatique we uyu munsi? Icyo nakangura umuntu umereye kuri automatique, abantu benshi bafite imyumvire ngo automatique ngo iroroshye. Yego. Noneho we akaza buri minsi ibiri automatique zimuje ngo iroroshye se? Nyamara hari ikintu yirengagiza. Automatique na manueli ibizamini ni bimwe ijana ku ijana. Icyo automatique ishobora kuba yakoroherezaho nuko mu kwiga no kwimenya ishobora gutwara iminsi idahwanye n'iya manueli. Ariko amasomo namwe buriye namwe icyo abantu bashaka kwiga automatique mwikwibwira ko automatique yoroshye cyane ngo mugende mwirare. Niba ushaka kwiga automatique ngwino nyine tufate umwanya tuyige umwanya uhagije uyikore umerite imodoka uyizi neza. Niba ukeneye kwiga manuel byo nabyo uragusaba nyine umwanya ngwino ufate umwanya uhagije twige imodoka dore ko ngiye biba binoroshye dore ko ubuzanisha naho wamaze gutsinda. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu nta kintu ushobora kuba wenda washishikariza wenda abakugana cyangwa se abandi bumva ko n'amafaranga bashobora kuba batanga ari menshi ku buryo wenda bataza gukureba. Icyo nashishikariza abangana nabagira inama yo kuza bafite umwanya kuko ari abantu benshi bajya bumva ngo kwa mwarimu kerema ngo gukora ni rimwe urangiye uzamundangire akaza azakoresha ntabwo byashoboka. Nta kuntu wazi uyu munsi uzakora ejo nubwo twakora ibishoboka byose bikanashoboka ariko amahirwe ntabwo aba ari menshi. Ngwino dufate umwanya njyewe ugenda ngo nkugisha rimwe nkamenya ngo nuwiga iminsi itanu izaba ihagije, nuwiga iminsi icumi izaba ihagije, wiga iminsi ibiri wigena ko ntabwo uzi kapasite yawe, njyewe ubuzi kapasite yawe y'uburyo ufata nkabarabwira iminsi. Tica reka ngushimire kandi kamwifurize ishyanirwe mu byo urimo gukora kandi n'abakugara nabo bumve ko ari ibintu bisanzwe kandi bumve ko ari ibintu byoroshye nawe ashobora kuyibona niba amaze igihe atayibona. Murakoze cyane ubwo tuzahura ubutaha akagaruka.